Simfite spot mu mutima. Umva, tugende banguka kwa bosi harashya. Kaza si wowe wandika kuhatwika, ariko banza urabe nyashuti. Nanjye ndere ngende n'umuro. Twihute, twihute kureba shimwe. Ndahamusanga ayiwe, naringuye ubu se ndahamusanga. Uyu munsi birabyabishyuye. Uyu munsi birabyabishyuye. Uyu munsi birabyabishyuye. Uyu munsi birabyabishyuye. Wambwira ejo ni ukuri ko Imana ntaramuka aza akamurira ibintu ndi kubona hano hanze. Mwishyuwe. Mbese vuba dufungure. Ninde? Wowe. Mbona ari kugigira. Sinagora ndi kubwira. Ariko kambasi. Namwe muri mu bantu b'iki? Siko nazi umuntu ari kugira. Ariko murabona njye ako kamanze kamabwira. Hanyuma waje kugusha boss, eh? Ese nakura rero, banza urebe Njyewe nubwo mugiye kwinjira, murasohoka hano mumaze gukubitwa. Bande dukubitwa nande? Se we, bosi wawe arahari? Boss, ariko si ubu zinjira ngo tubanze tubyumve. Wowe urinjira kwa nde? Ubundi ndababwira murinjira kwa mwatumwe nande? Se we, bosi wawe arahari? Sibwo wagana ukatubwira ko umva se wumva. Tubwire bosi wawe azi. Nashira wanjye mwabonye? Inde? Chéri. Shara nyine ushinzwe kumumenya. Chéri wawe ni uwahe? Chéri, chéri nyine nawe mara ari buze n'ikintu kimutabwira rwose boss wanjye. Utamubwira bosi, nawe usigaye ufite chéri. Uteye neza ibi bintu se wambaye? Have, mudatuma umuntu amera nabi. Eh, Ikibazo mwe muje kugusha boss mwese nkawe, kuko uje wambaye ariko kandi uri oya no oya, kumureba. no kuri Imana muri gutuma umuntu amera nabi. Banza urebe Oya, hano. oya pe. Oya, banza Ibi urebe bintu hano. boss ntabwo arabikunda. Njye nari nzi ko muraza mwambere nk'abakirisitu, ko mu kanya turavuze ijambo. Urara ubona ko Boss umukristo wawe. ntabwo uri kubibona. Shara wambaye neza mwana. Mwese abakirisitu ni ukwambara ibintu nk'ibi. Haleluya. Nta n'umwe uzi kuvuga haleluya cyangwa amen. Ese ubwo urumva boss ntaratwica koko? Oya, mwere kujya gusenga rwo. Ahubwo ko umunsi tudasenga n'ibyaha. Ngande umunsi unkaka akantu koko. Ibi ni byo bigezweho, nawe warasigaye, warasigaye. Kunyereka boss wawe wenyine, nta wundi nyine. Ushobora kugira ngo oya, ni ukuri turabanza dusenge Imana, ni ukuri. None se uko ejo ni ukuri kw'Imana, ni ukuri, ngwino undebere ibintu biri kubera hano, ni ukuri kw'Imana. Sohoka. Jewe nsohoke? Wowe iyo uza wambaye agatenge nk'uyu nguyu. Shongeye nibyo nashatse kwambara. Ninde se nakubwiye ko ufite sherima ubusaza kawe ugasanga? Ninde? Chéri wawe. Ngo ndabona nateye neza. Ateye neza, banza ukore. None bosi wawe ari hehe? Inde se mana? Bosi wawe. Nyine boss urumva ariko ni arata sister nyine nkoreho twumve nimba uri Shasi wakuca. Gake. Umva, koraho Oya, wumve. numva. Ubanza ukoreho wumve. Yese ko ufite ubwoba, koraho. Oya. Akira shaburya umukristo ntabwo. Oya, ntabwo ari byo ubwoba n'isi ibi bintu ko batu boss noneho ntabwo noneho Ase bosi neza muri runo rugo batubwiye ngo ntabwo bijya. Yakoraho urebe, banza urebe. Ikintu Ateye neza ariko. Yateze kamera. Mwese hari kamera ihari, banza urebe ariko. Okay, Umwana. rero reka mbabwire rero, ikintu gihari hariya hari ameza, ubwo ni ugukora ndumva, ariko nyine chéri wanjye naza wirengagiza kuko nagukunze, ndi kumva umutima utangiye kunzamukamo. Muso chéri wawe yanamukuza ese aramwica? Nyine zukuzaho kandi ko nawe mugiye gutuma noneho ibintu biba bibi, ni ukuri. Ese chéri wawe- Mbahaye kwinjira none mutangiye kunzamurira isukari. Ejo Mana yanjye, ni ukuri kw'Imana none igiye kwikorera, ni ukuri umutungo w'umushahara none singaruka kugakora. None ubu ngubu mugiye gutuma umuntu agakora. Oya, ntabwo kugakora. Ntukigire idage. Mwinjire. Ariko Nuko nyine nsanze muri beza mu kanya inyama, ariko ndakugabanya eshanu, twumvikane? Eshanu ninzi ishyiraho umenye ko Eshanu zonyine? Ese kuki utitwaje akabogisi urambikiramo ebyiri? Boss nako byose ndabibabwira mu kanya. Boss inyama 16. Ebyiri ejo yaziriye. Ibyo ni ibanga mubwiye mu kanya mujya egera hano. Mwinjiye ku itegeko ryanjye. Mwabakanga se simwinjiye ku mbabazi zanjye? Sinjye ninjye boss kano kazi. Twumvikane, twumvikane, twumvikane. Karibyo turi kugusura. Ubundi boss wawe yagukuye. Reka mbabwize ukuri, binjije ku bushake bwanjye, sibyo? Inyama, ngiye kubabwira ibintu bihari byiza kandi nshaka kugira ngo muze kuma. Natetse twa dutsima 16 tuzikasakaza, nukubita eshanu twumvikane ko urambikira ebyiri, ebyiri zitarengaho ni Mbese ubundi kuri umukozi aho yari ibintu ebyiri? Oya, njyewe ka nese uragira ngo mbagaburire ibintu bituzuye bose mu kanya? Nkeneye inyama man. Reka, reka, nta muntu wakubikira. Urazirya zose? Igihugu zose nyine wagira ura nyinshi. Ndabatera isoni, mwamujye kwicara none nta n'ubushuti mfitanye nawe. Hariya muba mubigana wishyuye angahe? Wishyuye angahe wowe? Uzi gusenga se? Twe turasenga, uragira tukubwire Uzi na gusenga? Bibiliya. Twagiye. Yesu na Yesu babyaye nande? Yesu na Yesu babyawe nande? Yesu na Yesu. Uti? Igitangaza cyaje kwa nde? Yesu no kwa Basi ibyo ngibyo man tubireke. None se Se wajya ubaseriye, ubundi ibintu nk'ibyo barabikuye. Ngaho ba ngaho mugende hariya rero. Mwanze ko mujya kurya ibintu, tugende ndakwitangaza. Chéri yaje, chéri araje, mugende atatwumva. Ese uwo muchéri wawe ari? Chéri araje, kamuraje mu mbuga. Turahagarara hano tubone uwo chéri wabone. Ngambi. Ngo umuheke we, ngo umuheke. Meka. Ese uyu mukozi ni igikozi cyangwa? Nge ntabwo biravamo, nge ntabwo biravamo. Nijoro wagiye ku Inde? Chéri wawe. Uwuhe? Ese ubundi ugira chéri? Inde? Umukozi asigaye. Nge reka mbabwire, nge nagukunze, nawe nagukunze. Unese dukunze turi babiri, ngo dukunda abantu babiri ari ukamenya. Nyine mureke tugende. Hasi. Turabisobanura mu kanya. Byose tuzajya dusangira. Turabisobanura mu kanya, turasobanura. Nsangira nawe. Mugende, mugende twakira abandi bashyitsi, mugende twakira abandi bashyitsi. Ese ko mutatwakira we? Oya, oh, ariko mana. Ese we, dore wa mukozi birareba. We mwitonze, uyu muntu noneho uzajya nawe zirikuba ntacyo ni wowe sotine dakumana hanyuma we. We, ko mutatwakira? Ninde sa mwacitse mutabanga mu kintu nk'ubwo sawa nyine wumva ukuntu mbwira twari ko wowe yakoze nawe mwatuje kandi ntabwo twumvikanye man kuva nyine urumva rata wowe habaye ikirori, wowe bunigenda, we ni umushyitsi w'umwe inyama. Ha, ariko we inyama, ngwino, ngwino mbwira we, genda ndababwira. We. Nyine ako se nkamwe chéri, oya, ibintu by'inyama rero. We mukwakire. Mu kanya ubwo nimutazibona umuntu yazirira mu ziko, umuntu atangira gutanga Ariko ikibazo. igihe duhagarara. Mwatuje, mwatuje. Intebe watuzanye. Ninde se uzana intebe kandi? Mbese aho ngaho nta pasiparume twateye? Twitware hasi n'imyenda yawe. Ndababwira mu kanya, ndababwira ikintu. Genda bose atahuta nanjye reka mbe nta kintu. Ugenda ubanza witegereza n'ushaka umuntu ashima. Do urumva, dore chéri, chéri, ubabwire bagire gutya gahoro. Do bari kutuzengereza, ni ukuri muri runo rugo. Gira vuba vuba ibi cyane. Icara aho ngaho. We utatwakire. Umuceceke. Boss. Hey! Hey! The blood of Jesus. I'm very stupid. I'm very foolish. Ntabwo bitirigina Imana. Bimeneke. Boss, wakoze katwakire boss, nyine boss. N'abaciye mu ijambo, ndabubahira ko muri abakiriya banjye nagiye kure. Abakiriya. Bose abakiriya se n'ubu ni umukiriya usanzwe uboza abakiriya. Ahangaha ukora iki? Hmm? Akazi kawe ni kazi? Ngende. Genda wite ku bakiriya. Nyine njyewe. Abashyitsi. Nyine njyewe. Ariko wowe muri iyi minsi sinzi ukuntu bimeze, usigaye ufungana umutwe. Oya, ntabwo ari bose, ni ukuri ntabwo ari ukugufungana umuntu. Oya nge, oya, ntubivuge. Oya, mbivuge. Ntubivuge. Wabyaga akabivuga. Oya, ntabwo nabivuga. Wowe muri iyi Wimuraburiza, wimuraburiza. muri iyi minsi wowe Ariko umenya, ariko wowe n'uyu mukobwa. Urabizi ko dufitanye. Oya, gusa umukobwa wowe kubagisha nawe. Mwica mu ijambo mwakabasi, mugomba kunyubaha. Kugira agaciro muri Abafite Mureka avugane nawe. Icyana cyawe cyane mutangirikije mwa bakobwa mubitiriye inyuma. Urabizi muri iyi minsi tuba dufite. Inde? Iyo niyo business yawe y'umuryango ubonye. Ntabwo bose. Kawe mukazi, ujye umenya uko wifata. Numva n'undi mukiriya arabivuga. Ujye umenya uko wifata imbere ya boss. Umva rwose, njyewe nuko muranyumva. Vuga mwese murabibona, ariko mugomba guca bugufi. Ariko uyu mukobwa Turagufatanya n'uyu mukozi. Mureke amabwire, muranyumva. Oya, indi tukuroga mwatashye mwavumutse. Dutahe. Mwahuye ntabyo gutaha, wowe uri icyana cyiza mani, wowe uragiye uri icyana cyiza. Oya, oya, Oya. Oya. Ntabwo yadukora. Oya, oya. Ntabwo yadukora. Urahamagariza ndetse tuvuga ko mutaye nubwo abana batanyirukana, wowe barakukubise bose. Birambabaje. Ejo. Muhamagara se. Ejo. Nose ujye agiye kuduhamagara. Mwebwe mwese Ntabwo ari turumvikana nyine, njye turumvikana. Mwubahe, nanjye nabubashye. Nyine turumvikana yuko Ubu biduhamagaye. ngubu noneho murahita mumenya icyo ngicyo. None se bose wakubisha si? Wimvugisha, wimvugisha. Ariko bose Birambabaje. wagiye wumvikana, noneho njyewe turanavugana nyine, turavugana. Mujye mwubaha boss wanyu mukamenya. Kureba nyashi. Wajya ufata abantu b'abarokore nkatwe, jya ufata abantu b'abarokore nkatwe. Wagize umuntu ubona ko uri kunkoraho ngo yapfa. Umwana aranateye. Bose none bagira umuntu bose nje kuba.